Ikaze rero ku makuru arambuye duhereye hano mu Rwanda tubabwira ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame asaba urubyiruko kurangwa n'umurava mu byo bakora ariko bakanabijyanisha no gushyira hamwe kuko ari byo byihutisha iterambere ryabo n'iry'igihugu muri rusange. Ibi rero umukuru w'igihugu yabigarutseho mu kiganiro yahaye uru rubyiruko kuri uyu wa kabiri ubwo umuryango w'urubyiruko rw'abakorerabushake wizizaga isabukuru y'imyaka 10 mugenzi wacu Fisto Felix Habineza yarariyo reka tubwire ibindi. Mu gihugu hose habarurwa urubyiruko rw'abakorerabushake hafi miliyoni 2 ariko kuri wa kabiri bari bahagarariwe n'abagera ku 2,500 baturutse mu tugari twose tw'igihugu. Uru rubyiruko rukora ibikorwa bitandukanye ariko Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. Jean Paul Abdallah utuma twishima yongeye gushimangira ko igihugu kizirikana ubwitange bwabo mu gihe cyari gihanganye n'icyorezo cya COVID-19. Nko muri COVID byonyine uko mwashyiraga abantu ku murongo muri gare, uko mwigishaga abaturage kwirinda, abakoraga muri za command posts zitandukanye izo ku murenge ndetse n'izo ku rwego rw'igihugu, urubyiruko rwerekanye ko duhari, twerekana yuko turi hamwe kandi ko twuva neza inshingano igihugu kidushakaho. Imyaka yanyu ahereye aha ndetse no ku bindi bakoze mu kiganiro agiranye n'uru rubyiruko, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashimye ubwitange bwabo mu bikorwa bakora by'ubukorerabushake. Igihugu cyose gifite abantu nk'amwe bagera kuri miliyoni 2 zisaga bagira ibikorwa nk'ibi mukora mudahemberwa ndetse kenshi mudashimirwa ku mugaragaro ariko mukabikora muzi icyo mukora kandi muzi ko mwikorera. Ni byiza rwose nagira ngo mbe bashimire. Perezida Kagame yabasabye gukomeza kurangwa n'ibikorwa nk'ibi, abasaba kutagira ubwoba bwo gukora ibintu bizima bikwiye kuba bikorwa ku bw'inyungu zabo n'igihugu muri rusange. Nta bwoba ndetse bwo gukora ibintu bizima. Gukorera ubushake no gukora ikintu kizima. Mukomerezaho rero. Perezida Kagame yibukije urubyiruko ko rugomba kugira intego yo kugera ku iterambere kandi ashimangira ko ibyo bishoboka, abasaba kurangwa n'umuco wo gukora cyane bakiteza imbere bo n'imiryango yabo ariko ashimangira ko guhora barangwa n'ubufatanye ari wo musingi w'iterambere haba kuri bo no ku gihugu muri rusange. Igihugu ntabwo ari cy'umwe, ntabwo ari cy'abamwe, ni cyacu twese. Iyo twuzanye rero iyo dushyira imbaraga zacu hamwe, iyo dushyira hamwe imikorere yacu, tuba duteza igihugu imbere, tuba twiteza imbere. Nta muntu ubaho wakora wenyine adakoranye n'abandi ngo uburyo nk'ubwo guteza abantu imbere no guteza igihugu imbere bishoboke. Nta muntu umwe wenyine ubaho wakora byose, wakora ibyiza wenyine ngo bigirire akamaro abandi adakoranye nabo. Iri huriro ry'urubyiruko ryahuriranye no kwizihiza imyaka 10 bamaze batangije umuryango ubahuza nk'urubyiruko rw'abakorerabushake. Bimwe mu bikorwa byaranze iyo myaka harimo kubakira no gusanira inzu abatishoboye, kubakira abaturage uturima tw'igikoni, gufasha mu bukangurambaga butandukanye nk'ubugamije kurwanya igwingira, kurwanya guta ishuri kw'abana n'ibindi. Mu byo bateganya mu gihe kiri imbere, uru rubyiruko rugaragaza ko harimo nko guhuza imyuga yabo cyangwa imirimo isanzwe bakora, aho nk'abaganga, abazobereye mu kubaka, abazobereye mu ikoranabuhanga n'ibindi bazajya bakora ibikorwa by'ukorerabushake ariko bijyanye n'ibyo bize cyangwa bazobereyemo. Fisto Felix Abineza, i Kigali.